Ni inyungu ku banyarwanda n'u Rwanda mu kuba u Rwanda rugeze kuri imyiteguro yo kwakira CHOGM. Guverinoma y'u Rwanda yagaragaje ko mu myaka 14 ishize rubaye umunyamuryango w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza Commonwealth, hari inyungu nyinshi rwungukiyemo mu bijyanye n'ubuhahirane, uburezi ndetse n'ibindi birimo kuba rugiye kwakira inama y'umuryango izwi nka CHOGM. Amazina yanjye nitwa Muramira Rachel. Rachel, by'umwihariko mu Rwanda turimo kwitegura inama ya CHOGM. Hari icyo CHOGM waba uyiziho? Ntago nyiziho byinshi, ariko nzi ko ari inama ihuza ibihugu bitandukanye bivuga ururimi rw'icyongereza. Kuri ino nshuro bikaba bizabera mu Rwanda. Iyo nama ikaba izabera mu Rwanda. Iyo u Rwanda rwakiriye inama mpuzamahanga wowe ubyumva ute? Cyangwa se ubibona ute, ubyakira ute, urujya n'uruza ruba ruhari, ubona bimeze gute? Ku banyarwanda ni icyubahiro cyangwa ni ikintu kirenze kuba u Rwanda ari igihugu bahitamo ko inama ari hibera, ndumva ari ikintu gikomeye. Hanyuma nkawe nk'urubyiruko ubona muzunguka iki? Imirimo se mumva izaboneka cyangwa? Harimo inyungu nyinshi ku rubyiruko ndetse n'abanyarwanda muri rusange, kuko niba inama izabera hano mu Rwanda, icyambere tuzatwakiriye abanyamahanga, dufite inyungu ku bijyanye n'amahoteli, ubukerarugendo, kwakira abashyitsi, kuko nko mu nama hazakenerwamo abakozi, urumva urubyiruko za participating. Hanyuma ni icyo wabwira urubyiruko rugenzi rwawe mu bijyanye no kunoza umuco w'abanyarwanda mu rwego abashyitsi baje, kugira ngo turusheho kugaragaza isura nziza y'igihugu cyacu? Ndumva gukomera ku muco n'ubundi nk'intego ituranga buri gihe. Abanyamahanga bagomba kutureba mu muco n'ubundi nyarwanda, bakagenda bavuga ati uko twumvaga abanyarwanda cyangwa urubyiruko niko twabasanze. Jay Fari, ewana none reka nze numva abahanzi banje. Hano rafite. Ndagufite kabisa. Bari rumbwire. CHOGM ni. Wenda ntabwo ndi buze kuza kushobora kurambura mu magambo arambuye. Ntabwo mbizi, ariko icyo nzi cyo nuko CHOGM ari inama ihuza ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza. Kudusha ko kabisa. Kandi kuri ubu ngubu kuri iyi nshuro ikabizabera mu Rwanda, nicyo naba nzi kuri CHOGM. Yego. Umusa nawe reka twumve, ari ikinyomoza mugenzi wawe? Oya. Ntacyo Nanjye yongera. Ya. Kereko mbajije cyo nakongeraho. Nuko biduteye ishema kuba tugiye kwakira iyo nama nk'abanyarwanda. Cyo sinabura kucyongeraho, dutewe ishema no kwakira inama nk'iyo ngiyo, bivuga ko u Rwanda ruri hejuru cyane. Mbere yuko mu bahanzi mubanza kuba bo muri bo. Yego. Nk'urubyiruko mubona ari iki ino nama igiye gusigira igihugu cyacu muri rusange? Dore ko umujyi wanyu, umujyi wa Rubavu, ni umujyi kuva kera utwite. Tugiye mu mvugo z'iki gihe. Yego. Ni umujyi ushobora kuzakira abakerarugendo benshi. Yego. Kuko nta muntu waza mu Rwanda ngo atahe atageze ku mazi. Mwumva ari iki noneho iyi nama igiye kudusigira nk'abanyarwanda? Ngiye ku ruhande rwanjye ndabivuga muri cadre ebyiri. Hari uburyo bwa mbere bijyanye n'imyidagaduro. Ku kintu kijyanye n'imyidagaduro bizatuma mu gihugu ibintu by'imyidagaduro bizamuka, kubera ko uko byagenda kose inama izaba, ariko nyuma y'inama hazajya habaho gutembera, gusura, habeho ko b'abanyamahanga baje bamenya u Rwanda, bakamenya aho ni muri cadre y'imyidagaduro. Usange abantu bafite utubari, ibiki, amaresitora, amahoteli, baracuruza. Ubwo mpite ninjira no mu kijyanye n'uburyo buri financier. Abantu bazinjiza amafaranga, kuko abo bantu n'ubundi bazakonsoma. Hari amafaranga menshi azasigara mu gihugu, kandi ayo mafaranga niyo adufasha nk'abanyarwanda mu bikorwa byinshi bitandukanye, kubaka imihanda, amavuriro, ibiki. Urumva, donc twebwe nk'u Rwanda birashimishije cyane ku rubyiruko kuba iyi nama tugiye kuyakira. Bazabona akazi, harimo bazabona akazi benshi, kuko niba ari nka hoteli irakira abantu benshi, hari ukuntu benseramo n'abandi bakozi batari basanzwe bakoramo aho kugira ngo babafashe kwakira abantu. Kumva umuntu bashyizemo niyo yakora iminsi 2, ariko asigara ameze neza ku bijyanye n'umufuka.
so rero harimo uburyo bw'akazi, harimo uburyo bwo kwishima, harimo uburyo bwo kumenyekanisha igihugu, harimo tuzungukiramo ibintu byinshi. Kwa Masamba nk'abampagarire Masamba gift shop, iki kintu rero gisobanura ikintu gikomeye cyane, kuko kuvuga ngo ibihugu birenga 50 bije mu gihugu kimwe, bivuze ngo deja byose bizabihuriye mu Rwanda. Nk'umunya business rero niho natwe tuba tugombera gufata avantage kugira ngo dutange serivisi nziza kuri bya bihugu byose, bigende bivuga ngo mu Rwanda hameze gutya, mu Rwanda bakira abantu gutya. Urumva nkanjye ni muri kariyeri yo kwambika abantu, nkanjye muri kariyeri yo kwambika abantu, kubisa kose muri abo bantu bose bangana gutyo, bose bazaba bari muri iyi mijyi, mu mujyi wa Kigali, imijyi wa Gisenyi, indi mijyi yose igiye bazahazenguruka, bagomba kuhazenguruka. Bivuze ngo rero bivuze bazakenera kwambara, bakenere kurya, bakenere kuryama, ibintu byose buri kariyeri yose ishobora kuzakorwaho kuri icyo kintu. Niyo mpamvu rero nkanjye mu bijyanye cyane cyane ndabagamira side yanjye mu bijyanye no kwambika abantu. Urumva si ibyo yuko wenda na kaya dusanzwe tuzitanga, tunasanzwe dutanga serivisi nziza, ariko bisa kose nk'abantu tugomba kuba noneho twakiriye ibyo bihugu byose bingana gutyo, deje ntabwo ugomba no kuducishamo ijisho. Ni uko rero bwabaga nk'uwabiteguye abashyitsi, tugatanga serivisi nziza nk'uko tubisanganywe, ndetse tukanongeraho, ariko tugomba no kubigira umuco wo gutanga serivisi nziza. Burya ni ikintu gituma abantu runaka bashobora kuyoboka, cyangwa watanga serivisi ipfuye ukababura. Mu bijyanye no kwambara, njye ndumva ikintu tugomba gukora ni ukunoza serivisi yacu. Nimba umukiriya akugannye ukamwakira neza, kuko muri biriya bijyanye n'ibyo bazaba barimo deja ntabwo ari ukugenda gusa, bazakota kuri buri kimwe cyose. Nimba abaturage bitwara nabi bazanota, nimba mbese buri kintu cyose bazagenda banota. Niyo mpamvu rero natwe mu bintu bijyanye no kwambika abantu tugomba kuzamurika neza, gutanga serivisi nziza, ikintu kibajijwe kibonera ku gihe. Hari ukuntu ugera mu iduka ry'umuntu, urugero usanga kuri rutugu wagize utewe, ntabazi icyo arimo, ntabazi icyamuzanye. Gahunda nk'izo rero nizo tugomba gukosora kugira ngo tubashe kugendera ku murongo uhamye, bose bazabone ko amanota yose bagomba gutaha iwacu i Rwanda. Wenda uretse ko n'ubundi ari ibisanzwe mu Rwanda dusanzwe dutanga serivisi nziza, ariko hagomba kubaho umwihariko, ku buryo wa muntu uzaba yakandagiye hano mu Rwanda azajya yifuza, azajya aryama akarota kugaruka mu Rwanda. Ibyo rero nta kindi birasaba kubakira neza. Niba hari uburyo bwo kubayobora bakabayobora neza, niba hari uburyo bwo kubatembereza bakabereka ubwiza nyine bw'igihugu, cyane ko dufite ibintu byinshi byiza byo kubereka. Ibyo byose bakabikorana urukundo n'imbaraga, niko nabyita. Urukundo n'imbaraga, ndakeka uzaba yageze mu Rwanda azifuza n'ubundi kuhagaruka. Okay. Hanyuma noneho reka ngaruke mbabaza, mwumva mwese by'umwihariko ndaza kugera kuri Love mu kanya, mwumva nk'agashya kacu nk'urubyiruko by'umwihariko tujye mu buryo bwa gistar, mwumva hano hakorwa iki kugira ngo byibuze abo banyamahanga bazaza bajye baza basanga turi entertainment, batubone mu muco wacu, batubone ku buryo wagera ahangaha asanga hari akantu, wagera hariya asanga hari piano bar, agera hariya asanga hari uburyo, mbega u Rwanda warubone ko tutari timide, ahubwo natwe dufite umuvuduko mu bijyanye na entertainment. Abasanzwe bategura ibintu bijyanye n'ibitaramo n'ibiki, iyi minsi bayitekerezeho cyane. Muri kona zitandukanye hazajya haba hari amakonse, abe hari y'amatrupe abyina ibintu by'umuco, aba hari donc abantu nyine basanzwe bategura ibyo bintu, cyangwa naho bisanzwe bibera babinoze cyane, babigire byiza cyane. Noneho n'ikindi wenda twasaba nka leta, urabona dufite arena hariya, hazabeho nayo kuyikoresha, batumira abahanzi b'Abanyarwanda bajyemo, batumire abantu baze babereke urwego turiho. Nabyo numva akantu keza, nta kantu kameze nka festival y'umuco wacu. Yego rwose icyo kintu bazagitekerezeho. Ubwo ngewe ndi kubatuma nkamwe mugera kure, niba hari uburyo bashobora guteguramo arena rwose bazayikoreshe mwa kiriya gihe.
bazayikoreshe bateguremo amafestivale muri iyo minsi ku buryo ba bantu nabo bazajya babona ahantu batemberera, bazajya babona ahantu abokipa, kandi nabo abahanzi nyarwanda nabo bakigaragaza bakagaragaza impano zabo, bikanatuma n'amazina azamuka mukakura connection zigenda. Of course. U Rwanda rwatangiye imyiteguro kuva mu myaka nk'itatu ishize kuko iyi nama yagiye isubikwa bitewe n'icyorezo cya COVID-19. Imihanda yarubatswe, ibikorwa remezo birongerwa, imihanda iravugururwa, amazu n'ibindi byinshi birimo gutaka imijyi igize u Rwanda ndetse no kwagura ibikorwa by'ubucuruzi. Imijyi yunganira Kigali uko yari 5 ntabwo naho amasuku yibagiranye, kuko naho uyigezemo asanga isuku ari yose. Tariki 14 Werurwe 2022 nibwo hizizwaga umunsi mpuzamahanga wa Commonwealth. Ni umunsi wijijwe mu gihe habura amezi 3 gusa ngo u Rwanda rwakira inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma zigize umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza CHOGM. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Professor Nshuti Manase yagaragaje ko kwizihiza umunsi wa Commonwealth ari umwanya mwiza wo kwibuka akamaro k'uyu muryango ndetse n'amahame ugenderaho. Agaragaza ko ari umunsi wo kwibuka icyo Commonwealth ivuze ku munyamuryango ndetse no kureba uruhare rwawo ku bijyanye na serivisi z'abanyamuryango bahuriraho zirimo demokarasi, imiyoborere myiza, guhanga ibishya, ikoranabuhanga n'uburinganire n'ibindi. Mu Rwanda iyi nama izatangira kuva mu cyumweru cyo kuwa 20 Kamena 2022. U Rwanda ruzakira inama ya CHOGM bifite icyo bisobanuye haba mu kwizihiza uyu munsi ndetse no ku ruhande rw'u Rwanda nk'igihugu kizakira inama. U Rwanda rwabaye umunyamuryango wa Commonwealth kuva mu mwaka wa 2009. Umuryango kuri ubu ugizwe n'ibihugu 54 bifite abaturage bose hamwe barenga miliyari 2. U Rwanda nk'igihugu cyungutse byinshi mu kuba muri uyu muryango, birimo amahirwe mu burezi, ubuhahirane ndetse n'akazi. Imigenderanire hagati y'u Rwanda n'ibihugu 54 igenderanira neza, guhura tukaganira, ibyo bungutse natwe tukabigiraho, ubuhahirane binyuze mu by'u Rwanda rujyanayo cyangwa se ibyo ruvanayo. U Rwanda rwohereza abanyeshuri bakigira ubuntu muri kaminuza zo muri bino bihugu, ibintu bitabagaho mbere. Gushaka akazi ku bana b'Abanyarwanda muri Commonwealth nabyo amarembo abafunguye, ariko ikibazwa ese Abanyarwanda bazi uyu muryango? Ni umuryango ufite abaturage benshi cyane, miliyari 2.600 mu bihugu 54. Ni abantu benshi cyane. Ese Abanyarwanda bakwegera uyu muryango bate kugira ngo bagire inyungu bavanamo? Reka tubitse ko tukiri mu kiganiro Tembera Rwanda na BTN TV. Ngenda cyari Imana Irangunda Jean Paul. Mbibutsa kandi ko muri kino kiganiro tuba turi kumwe na Kangaroo Tours Rwanda. Kangaroo Tours Rwanda akaba ari company gukorera ibijyanye n'ubukerarugendo. Ya company yanyu mukunda muri benshi, hamwe igenda ibatembereza mu buryo bugiye butandukanye. Mbibutsa kandi ko ndimo ndabategura trip izabera mu karere ka Rubavu. Amafamiye mwese mwikoreho ku makupure yanyu, ubundi ku munsi w'abakozi guhera kuwa 6 muzataha kuwa 3 kubera ko azaba ari konji iminsi igera muri 5 yose. So rero reka babwire ngo Kangaroo Tours irimo kubategurira ibyiza byinshi bijyanye no kugira ngo murusheho kugenda namwe ubwanyu muryoherwa. Tugiye kuganira na Aimable akaba ari manager wo kuri Colibri Taverne, iherereye hariya mu karere ka Rubavu, cyangwa se aho turi uyu munsi mu karere ka Rubavu. Agiye kutubwira ese ni gute nabo biteguye ino nama ya CHOGM. Turagenda tuganira n'abantu bagiye batandukanye, mwumvishe byinshi ku buryo uburyo abantu babitekereza, mwumvishe uburyo abantu abaturage nabo ubwabo bagenda babivugaho uburyo cy'imyiteguro ihagaze, yewe bakumva ko ahubwo igitinze kugera ni wa munsi. Rero reka nkubwire ngo nawe ubwawe ni ngombwa ko wumva ko iyi nama igomba kukubera ingirakamaro. Tugoye ikaze mu kiganiro cyacu. Bakoze cyane. Ku mazina nitwa Aimable, ndi manager wa Colibri Taverne, ni restaurant bar crêperie. Yego, iri hano mu karere ka Rubavu, en face y'ahahoze UTB. Uti nahateganye n'ahahoze UTB. Reka noneho turebe banzu duhe ku ishusho y'akarere ka Rubavu, kugira ngo hari Abanyarwanda benshi bashobora kuba bari ahantu hagiye hatandukanye
batarabasha no kumenya Rubavu ni iki muri rusange. Waduhaye ku ishusho ntoya y'akarere ka Rubavu noneho tugahita twukomeza n'ikiganiro cyacu. Okay, murakoze cyane. Muri rusange nk'uko mubivuze, Rubavu ni akarere kamwe mu turere tugize intara y'Uburengerazuba, akaba ari akarere gahana imbibi n'igihugu gituranye cya Kongo, by'umwihariko kandi akaba ari akarere k'ubukerarugendo. Hanyuma kandi tukaba dufite amahirwe yo kuba dukora ku kiyaga cya Kivu. Ni amahirwe akomeye cyane ngira ngo turusha ibindi bihugu utundi turere wenda tutabasha kuhagera. Okay. Yego. Uragira uti ni umujyi w'ubukerarugendo. Ubona urujya n'uruza rw'abanyamahanga basura kano karere ruba rumeze gute? Aka karere ntekereza ko ntabwo nabashije kugenda uturere twose tw'u Rwanda. Turebere muri kano turimo. Ndibwira yuko nyuma ya Kigali ntekereza ko ahangaha ariho hashobora kuba hagendwa akarere gakurikiraho, kuko dufite abanyamahanga benshi badusura, dufite umujyi mwiza, dufite ahantu heza nyaburanga ho gusura mu buryo bw'ubukerarugendo. Muri rusange ndavuga ko dufite ahantu heza hatandukanye. Noneho reka tugaruke kuri ya nama yacu twavugaga, nge nsa nkaho ndimo ndagenda ntegurira cyangwa se wenda hari igihe nzagera nkakorana ikiganiro na RDB bakatubwira by'umwihariko ese turasabwa iki nk'abantu bari muri hospitality by'umwihariko, ariko nagira ngo noneho tugenda tuganira twumva ibitekerezo byanyu uko bimeze muri kino gihe turimo kwitegura. Nkeka ko ni ukwezi kumwe gusigaye kugira ngo twakire iyo nama. Ese nkamwe noneho muri hospitality murumva ni iki muteganyiriza abantu bazasura u Rwanda? Nkuko nari mbivuze, igihugu cyacu ni igihugu cy'ubukerarugendo, kandi iyo bavuze ubukerarugendo ntabwo abanyamahanga baje gutembera iwacu, nitwe tubayobora, nitwe tubereka ubwiza nyaburanga bujyanye n'igihugu cyacu. Nyuma iyo bamaze gutembera, tumaze kubageza muri ibyo bice bitandukanye binejeje amaso, abantu bakenera naho bari buze kwicara bagafata icyo kunywa, bagafata icyo kurya. By'umwihariko rero twe tuyobora ba bantu, nitwe tubahereza ishusho y'igihugu cyacu, nitwe tubahereza ishusho ya hospitality, nitwe tubahereza, nitwe tubitaho. By'umwihariko rero ntekereza yuko twebwe turi muri aka kazi, muri industry, ari twe dufite inshingano zikomeye, kuko nitwe duhura nabo cyane. Ubundi ahandi bagenda bareba, ariko nitwe dusobanura, ni natwe tubitaho by'umwihariko. Dufite rero inshingano zikomeye, ariko nanone mu muco wacu nk'abanyarwanda dusanzwe dufite umuco mwiza wo kwakira abashyitsi, kwakirana urugwiro abatugana, kwakirana urugwiro abashyitsi. So ndumva rero ntabwo ari ibintu twishakamo cyane by'umwihariko, ariko nanone twongeramo ikintu twita ubunyamwuga. Ndumva ari ryo tandukaniro hagati yacu nuko wenda n'abandi bantu baba bashobora guhura nabo. Twongeramo nyuma ya ka kantu k'umuco twisanganiwe, twongeraho n'ubunyamwuga. Turye mvuze kurya kubera ko nari ngiye kuvuga ku kintu kijyanye n'ibiryo. Rubavu izwiho cyane ikintu bita isambaza. Aba banyamahanga bazamenya utu dusimba buryo bazaturya. Aba banyamahanga nk'uko navuze yuko ari twe tubafasha, tubagayidinga. Nari nanze gukoresha urwo rurimi mpuzamahanga cyane, kuko dufite ururimi rwacu nubwo rimwe na rimwe dusanga nitwe tubayobora, nitwe tubereka umurongo. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ugiye buryasazi azimira bunguri cyangwa azirya nzima. Dufite umuco twabigiyeho, nabo bashobora kugira umuco batwigiraho. Rero ndumva igihe baje iwacu, ndavuga by'umwihariko nka hano kuri Colibri Taverne, dufite iyo nakwita Kivu Paella. Kivu Paella ikishingiyeho ni ibyo kurya mu by'ukuri bishingiye ku kiyaga cyacu dufite ahangaha. Tukongeramo ibindi mu buryo nyine bwa gitetsi, mu buryo bwa kinyamwuga navugaga. Ariko Kivu Paella urumva n'iryo zina ubwaryo rishingiye ku kiyaga dufite ahangaha. So ndumva ari icyo ngicyo nabivugaho. Bari abantu bazamenya kubirya bitewe nuko babona natwe tubikora n'uburyo twabiberetse, n'uburyo biryoshye. Hanyuma urabona mwiteguye, ubona ari iyihe nyungu iri mu kwakira ino nama ku Rwanda namwe muri rusange muri hospitality?
ndahera wenda ku rwego rw'igihugu ku rwego navuga ngo twese dufiteho inyungu. Icya mbere kuba iyo nama yaricaye igaterana ikavuga iti tuzakorera inama y'ubutaha mu Rwanda, ni izina ryiza ku gihugu cyacu. Icyo ni kimwe mu buryo mpuzamahanga, mu buryo bwo kumenyekana mu gihugu cyacu. Ikindi cya kabiri, bari abantu baza bafite ibyo batuzaniye, haba umuco tuzabigiraho, haba mu buryo bw'amafaranga, baza nanone bafite uko bameze biteguye nyine kuzakora ubwo bukerarugendo. Ndavuga rero noneho by'umwihariko mu rwego rw'ubukerarugendo n'amahoteli tubifitemo inyungu cyane, kuko nitwe baza bagana donc mu buryo buri financial no mu buryo bwo kumenyekana ku gihugu cyacu tubifitemo inyungu cyane. Hanyuma noneho reka tugaruke kuri Colibri. Ubona ku munyarwanda uri mu Rwanda, ni iki gituma akururwa no kuza ahangaha? Icyo kintu nagisubiza mu buryo bukurikira. Buriya navuga ngo buri business yose igira abantu itagetinga, niba ariko nabivuga, igira target market. Ubwo ngiye mu buryo bwa management, igira target market. Kimwe mu bintu by'umwihariko bishobora gutuma umuntu azangaha kuri Colibri Taverne, ni ahantu hatuje. Ushobora kuza niba wenda uri nko mu kazi, ushobora kuzana imashini yawe, haratuje ukahakorera. Dufite wifi y'ubuntu umuntu ashobora kuaccessinga, ntabwo ari ibintu usanga ahantu hose. Ni wa mwihariko n'ubundi ugomba kujyana n'ahantu hatuje, hari class, ushobora kurya neza, ukanywa neza, utuje, ukaruhuka mu mutwe. Bonjour, je m'appelle Benoît. Bienvenue dans notre restaurant Colibri Taverne, situé sur Guissigny à Rubavu. Pourquoi vous avez choisi la place de Rubavu? La place de Rubavu est une place particulièrement prisée et touristique. En plus, nous avons toute une population relativement internationale et nous sommes à côté évidemment de la frontière, ce qui fait que ça nous permet beaucoup de possibilités et d'offres différentes. C'est pour ça que nous avons choisi une cuisine internationale. Notre offre se compose de différentes manières, avec les petits déjeuners, bien sûr les crêpes, le brunch et nos repas. Bienvenue, quelques desserts. Bon, la crêpe chantilly, la crêpe chocolat, le tiramisu. Et parmi nos spécialités, nous avons la kivu paella, le carnivore et bien sûr notre fameux steak Colibri. Ici au Rwanda, nous allons, dans quelques mois ou bien dans une mois, nous allons accueillir les gens provenant en dehors du Rwanda qui viendront visiter le Rwanda et aussi pour atteindre la réunion de Chogam. Comment avez-vous préparé avec ce réunion? Justement, avec une cuisine internationale. Exactement, nous avons entre autres, donc je disais, les différents plats de différentes origines, les burgers, les pizzas, les steaks bien sûr. Nous avons également un beau bar pour tous ceux qui veulent prendre un cocktail magnifique. Okay. Je peux dire merci à votre temps que vous avez donné. Je vous en prie. Welcome to Colibri Taverne. Bienvenue à Colibri Taverne. Karibu muri Colibri Taverne. Urubyiruko rufite amahirwe menshi mu kuba muri uyu muryango u Rwanda ruwurimo. Muri rusange imibare y'ubunyamabanga bwa Commonwealth igaragaza ko urubyiruko rwihariye 60% by'abaturage bose bagize uyu muryango. Baha agaciro urubyiruko nk'abafite ibitekerezo bishya bishobora gufasha mu iterambere ry'umuryango. Mu Rwanda benshi mu rubyiruko bakora business zigiye zitandukanye, abari mu bukerarugendo ndetse n'abari mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amahoteli na restaurant. Muneza Elias ni rwiyemezamirimo mu mujyi wa Kigali ndetse na Dubai, akora ubucuruzi bwa kawa ahazwi nko ku Gisimenti. Ni quartier yihariye ubucuruzi bwa bar na restaurant. Mu myiteguro ya Chogam yihaye intego yo kubanza guhugura urubyiruko uko bakora kawa ndetse no guhesha umuhinzi wa kawa agaciro.
Chemics nziza muzazibona zone binini zifite big spaces bituma amazi amanuka yihuse. The amount of chemics is lighter than this. This is the most strong kubera yuko contact of coffee and water stays longer together. Sibyo? Chemics ikoreshwa no grams kugira ngo ubone iyo dukeneye ni sibyo? Na ratio igomba kwitandukanya. Then next step is pre-weight. Sibyo? Go pre-weighting ubikora mu buryo kugira ngo ukuremo test. Ikindi cya kabiri ina filter inafate ku mpande. Sibyo? Ina filter ifashe ku mpande twatuntu two ku mpande duhere ku muri gas exchange ntabwo byakunda ko dufata kuko urabona ko hagaragara umwenge gas za gucamo. Sibyo? Ushyiramo kofi urabona kuri siphon kubera ko gas tacagamo yasigaye hasi inyuma kofi maze kumanuka ikora vibrant yongera biragera. Ari ngingi kubera ifitemo space automatically gas irakomeza ikazamuka kofi igakomeza ikamanuka. By'umwihariko wowe umuntu udakunda kuba mu Rwanda tugereranyirize Kigali na Dubai bihagaze gute? Kigali na Dubai ntabwo wabigeranya 100% ngo bibe byahura bibe byari ibintu bimwe because Dubai ari no mujyi w'ubucuruzi cosmopolitan city mu mujyi w'ubucuruzi urimo abantu benshi b'ingeri zitandukanye baturuka ahantu hatandukanye ba trying ba testing ibintu bigiye bitandukanye. So mu gihe usanga muri Kigali abantu benshi ni Abanyarwanda abenshi ntabwo bagize amahirwe yo gutravelinga mu nce zitandukanye n'abandi bahari usanga ari abaturalist kandi nabo bafite icyo badinga ku mujyi gikenewe ariko ntabwo ingi ko ari biwayigereranya. Hanyuma iyo ugereranyije Abanyarwanda iyo bageze hari uburyo Abanyarwanda bajya birarira akagera Dubai ugasanga arakoresha ka kafe nyamara mu Rwanda bamuca bitatu akumva ko ari ikibazo. Ibyo byo uno muco ubunite uno muco utari mwiza twavuga yuko umuco actually umuco w'Abanyarwanda mu kunywa ikawa ukiri inyuma oya ntabwo kugundira harimo swate kutabimenya akabamo swate kutaba sensibilized cyangwa se kutaba bamenyeshwa yuko hari ikawa no mu Rwanda tuyifite y'umwimerere kandi nziza aho ugasanga abagura ikawa mu Rwanda bayicuruza hanze ari naho Abanyarwanda bayigura kandi bakayigura banahezwa mu gihe tukifite kandi tuyifite ku mafaranga make. So cyambere Abanyarwanda tugomba kwigishwa yuko ikawa tuyifite kandi hari n'abantu babyigiye bashobora kuba bayitunganya kandi ikagenda neza nkuko bayibona n'ahandi hose hatandukanye. Ikindi cya kabiri ugenje nko muri Dubai usanga ari ahantu warumbye urugero rw'ubari ntabwo wapfa kubona ubari ahantu ari hose. So usanga ikawa ari umuco w'ubusabane ubutwererane business uburyo bakorana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Mu gihe mu Rwanda hakirimo uruvange rw'umuntu utarasobanukirwa hagati y'ikawa n'icyayi bitandukanye turacyagundira umuco. Kuko ni ukuvuga ngo nimba abakerarugendo baje bakumva batava muri iki gihugu cy'u Rwanda batageze Gisenyi wenda n'aya mazi baje bakurikiye birumvikana sibyo ariko nyuma y'aya mazi hari n'ibindi bintu byinshi cyane baba bagomba kuza bareba service nziza tugomba kuba twakora uko dushoboye zose zikaboneka Gisenyi. Nimba baje bakurikiye amazi n'uramucanga babone ko atari amazi gusa burya hari n'ibindi bintu byiza cyane bihari. Niyo mpamvu tuba tugomba gukora uko dushoboye nkatwe Abanyagisenyi tugakora uko dushoboye ku buryo uyu mujyi ukomeza kuba ukaba wa mbere mu bintu bijyanye n'iterambere bijyanye n'ubukerarugendo kuko ni nacyo kintu burya niko kabando twicumbikije gashobora kuba katuma amahoteli yacu abona akazi kuko abakerarugendo bose baraza bagateza imbere amahoteli natwe abacuruzi tukabona akazi ntabwo yaharara ngo bucye adahinduye umwenda. Bivuze ngo tuba tugomba gukora uko dushoboye ubukerarugendo buza ijisho nk'uko mbajije ijisho ry'umukerarugendo rwose bikaba ari kuvuga ngo atahageze Gisenyi tugakora uko dushoboye uwo muco ukaba umuco utagomba gucika bakumva ko Gisenyi ari ahantu usanga ibintu byiza usanga abantu baseka nta mutima mibi kabisa ni ukurya tukinywera tukagenda tukajya ku mazi enjoy life ariko uzirikana yuko hari n'iterambere y'ejo hazaza. Insanganyamatsiko y'umunsi wahariwe Commonwealth ubundi ubusanzwe ihuzwa n'inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma CHOGM ubu igiye kubera i Kigali muri Kamena mu mwaka wa 2022. Kuri iyi nshuro igaruka ku insanganyamatsiko igira iti kugera ku hazaza hahuriweho delivering a common future. Ko nshuti bakunze b'ikiganiro Tembera u Rwanda reka nkubwire ngo
mwabonye ikiganiro cyiza cyane twagiranye na bano basore batubwiye byinshi ku bijyanye na Cogamu twaganiriye n'abanyabusiness bagiye batandukanye twaganiriye n'urubyiruko rutandukanye nabo bwabo baracyari urubyiruko ariko noneho iki nicyo gihe cyo kugira ngo urubyiruko rukomeze rufate ingamba zikomeza gukomeza kugenda biteza imbere ndine banateza imbere n'imiryango yabo muri rusange rero ikiganiro cyacu cy'uno munsi reka tugicumbikira ahangaha nshimira cyane DSM nshimira cyane Colibri Taverne badufashije kugira ngo dukorere ikiganiro ahangaha nshimira cyane Rachel nshimira cyane Veda nshimira cyane abantu mwese mwagize uruhare muri kino kiganiro kugira ngo kigende neza reka rero mbabwire ngo ibiganiro bya BTN TV birakomeza ngewe ndi Imana Irahunda Jean Paul bye bye ciao ciao